iyi si dutuye Apollinaire Timana ni umusaza w'imyaka 68 we n'umuryango we bemeza ko bamaze hafi imyaka 20 ubuzima bwabo bwarahindutse kubera ko ifoto yakwirakwiye henshi imugaragaza nk'uwagize uruhare muri genocide mu 1994 ni ifoto yakoreshejwe mu binyamakuru mu Rwanda ndetse no mu mahanga iri kandi kuri zimwe mu nzibutso za genocide mu Rwanda henshi aho iri handitseho ko uyu mugabo yari mu mutwe w'interahamwe zakoraga genocide gusa nta mazina ye ariho nyuma y'imyaka myinshi nta wibaza kuri iyi foto vubaha cyane nibwo Hitimana yatinyutse kuvuga ibyayo maze bitangira gutera urujijo Hitimana ubwe yemeza ko uri ku ifoto ariwe koko ariko ko atafotowe yica abantu kandi ko atagize uruhare muri genocide akifuza ko ahiri hose yahakurwa kuri we ngo muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 we n'umuryango we bahungiye mu nkambi ya Gatenzi ariko rimwe na rimwe ababishoboye bakajya banyaruka bakazana mu rugo imyaka yo kubatunga ngo rero mu kwezi kwa gatandatu nibwo yavuye mu nkambi ya Gatenzi agenda yerekeza iwe mu rugo ageza ahitwa mu cya kabiri ahagarikwa n'abasirikare maze bamufatisha umuhoro yari afite mu mifuka ye bamubwira kuzamura no kumanura gahoro gahoro nyuma yaho ngo niho yabonye umuntu uhagatika za kamera ngo gusa ntabwo we yarazi ko yafotowe akemeza ko aho ngaho ariho yaba yarafotorewe iyo foto nabigize akari kabiri ku nshuro ya gatatu niho iyo foto nibuka ndasanga ariho yafashwe nyamara kubona ko iyo foto ari yanjye kandi nibuka n'ukuntu yafashwe uretse ko wayifashe ntamubonye ubwo naraje mfite imifuka mu mufuka imbere hari harimo umuhoro hazingiyemo umuhoro n'imifuka vide nje mu rugo kugira ngo ndebe ko nafata imyaka ngo shire umuryango wanjye nyamara kugera ahantu mu cyakabiri aho bita kumusara imbere y'inzu za Rwagasore na Gahirima nkaho natambutse gutya kata muri uwo muhanda umusirikare wakobotse imbere yanjye gatoya yahise mpagarika agaritse nanjye ndahagarara mpagaze asubiza inyuma gatoya muri izo modoka hasohokamwo abasirikare noneho abo basirikare nibo basohotse mu modoka havamo umwe arambaza ati muzehe uravaho ukajya hehe mutekereza yuko mvuye mu nkambi ahantu Gatenzi kandi ngiye mu rugo bambaza ikinjanya mu rugo mbabwira yuko ari uburyo bwo kugira ngo nshake njye kuzana imyaka n'ibiribwa by'umuryango wanjye kuko nzi ko nabisizeyo batese muri uriya mufuka wawe muri ya mifuka yawe harimo iki ni nta kintu kirimo ariko nibuka yuko harimo umuhoro ariko harimo umuhoro nibwo bambwiye bati noneho hambura turebe nagiye niye hirya gatoya ndahambuye maze guhambura mbere ku muhoro bati zana uwo muhoro wigire hino hano hanyuma uzane n'uwo muhoro ngiye kuzana na ya mifuka bateye imifuka irekera aho ngaho wowe zana umuhoro ndazana umuhoro ngeze imbere yabo umuhoro ngufata gutya uko maze kufata gutyo bati ariko rero bati ibyo ngibyo ufashe nabi fata umuhoro neza ufatire ku kirindi umuhoro ngufatira ku kirindi noneho bati zamura ntangira kuzamura umuhoro bati zamura buhoro buhoro ndazamura buhoro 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 byoje hejuru
batimanura ndongera ndamanura buhoro buhoro nkukejeje hasi mba natangiye kugira ubwoba ndetse no guhinda umushyitsi. Nawe wabyumvise hari mu mpera z'uku kwezi kwa cumi ubwo Hitimana Apollinaire umusaza w'imyaka 68 yeruye akavuga ku bijyanye n'ifoto yafotowe ikaba yarakoreshejwe mu binyamakuru byinshi yewe na mpuzamahanga nk'umwe mu babaga mu mutwe w'interahamwe mu gihe cya Jenoside. Ni imwe mu mafoto iri mu mafoto ari mu rwibutso rwa Jenoside i Kigali. Hitimana utuye mu gace k'icyaro mu murenge wa Shyogwe mu cyahoze ari Gitarama, ubu ni mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga. Ni mu murenge wa Shyogwe mu kagari ka Ruri, ni mu mudugudu wa Gakombe, ni naho yavukiye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ubwo u Rwanda rwishakagamo ibisubizo mu gucira abantu bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi imanza binyuze mu nkiko Gacaca. Buri mudugudu watoraga inyangamugayo zitariho imiziro maze bakinjizwa mu nteko y'abacamanza mu nkiko Gacaca. Mu nyangamugayo zatowe zagombaga kuburanisha abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, uyu Apollinaire Hitimana yaratoranijwe nk'inyangamugayo yari iserukiye umudugudu wa Gakombe. Ubwo twitoramo amakomite y'inyangamugayo ariko buri kagari buri mudugudu ukagira inyangamugayo zawo. Ubwo mu mudugudu wa Gakombe nabaye umwe mu nyangamugayo zatowe. Muri icyo gihe rero amaze gutorwa nk'inyangamugayo ya Gakombe yinjiye mu nteko nk'abandi nk'uko nawe ubwe abyemeza. Noneho muri icyo gihe nibwo umuntu umwe yaje inteko yateranye maze ati muri izi nyangamugayo harimo umuntu nabonye ku rwibutso i Kigali kandi afite umuhoro. Uwabivuze ngo yabaye nk'udashaka guhita atangaza uwo ari we, ariko bamubwira ko mu nteko Gacaca nta banga ribamo. Nawe ati nabonye ifoto i Kigali ya Hitimana Apollinaire ku rwibutso kandi ahagatiye umuhoro. Kubivuga gutyo ngo byatinyuye abandi bari baranze kubivuga, maze nabo bati nange iyo foto narayibonye, n'undi ati iyo foto rwose narayibonye. Ubwo nabaye inyangamugayo nijana ku ntebe y'inyangamugayo, hanyuma mu gihe cy'inama za Gacaca haza umuntu ati nagiye i Kigali ku rwibutso mbona ifoto y'uyu Apollinaire afite umuhoro. Bukeye undi araza ati nanjye naramubonye, abantu baba nka batatu cyangwa bane babonye iyo foto ku rwibutso yacyo. Nk'uko wabyumvishe nyuma yo gutanga aya makuru ku bijyanye n'iyi foto ya Apollinaire mu nteko, Apollinaire yatangiye kubazwa ibijyanye n'iyo foto we ubwe wemeza ko atari yanagera i Kigali. Muri uko kumubaza nibwo yibutse ko iyo foto ishobora kuba yarafotowe ubwo yavaga mu nkambi, maze atangira gutanga ibisobanuro by'uko ashobora kuba yarafotowe. Avuze ati Apollinaire kaguru ati ese Apollinaire iyo foto urayizi? Ntu nukuri ntabwo nyizi. Ese kuwumva ari yawe urabivugaho iki? Ntahirwa bikize ntacyo mbizi. Ese ntuzi n'uko bayafotowe? Ariko ngarura umutima nkushyira impembera nibuka hariya mu cya kabiri, nibuka yuko aho nahagaze nakoreshejwe ibintu byo gufata umuhoro kandi umuhoro wanjye nikuriye mu mifuka yanjye mu madeshi. Nubundi aho kaba nakoreshejwe iyo egzerisise yo gufata umuhoro, ariko kandi nza kwibuka yuko mpindukira ntaha nabonye umuntu wari ufite desapareye gutyo agomba kuba ari we ufatuye. Ndatangira ndisobanura uko byagenze nk'uko mbibabwiye. Iyo foto nshobora kuba narayifotowe kandi nayifotoriwe mu cya kabiri nk'uko uko iyo foto yanjye nabonye sangari yanjye
muri icyo gihe cya jenoside ngo kukuntu nayibonye kukuntu nange nyikeka Apahnari Timana amaze gutanga ibisobanuro ku bijyanye n'iyo foto ye inteko iburanisha mu nkiko gacaca yabuze ibimenyetso byemeza yuko Itimana Apahnari yaba yarakoze jenoside kubera ko nta mutangabuhamya n'umwe wigeze uza kumushinja yuko yamubonanye umuhoro yewe nta n'umutangabuhamya wigeze umurega cyangwa se umuntu ku cye giti wamureze kuba yarakoze jenoside muri icyo gihe gusa ntago yagombaga gukomeza kwicara mu nteko nk'inyangamugayo kubera ko yakekwagaho icyaha cya jenoside kuko ifoto ye yari iri mu rwibutso kandi yari yarabunwe n'abarenze umwe cyangwa babiri ni ukuvuga ko imanza zagombaga gucibwa yicaye mu nteko nk'umwe mu nyangamugayo zagombaga gukemangwa niyo mpamvu inteko yahise ifata umwanzuro wo kumubwira yuko atazagaruka mu nteko nk'inyangamugayo ahubwo akajya yitabira inteko nk'abandi bose basanzwe baje kumva imanza cyangwa se baje gutanga ubuhamya igihe byabaye ngombwa ariko ibyo kuba inyangamugayo mu bicara bakira abandi imanza birangira gutyo kuva yahagurutswa ku ntebe y'ubunyangamugayo yahise abaho ubuzima busa nk'aho bumuteye ipfunwe gusa kandi ntago iyo foto yigeze ayibazaho cyane ngo imuhungabanye bikomeye nubwo kuri ubu ngubu yemeza yuko yamwiciye ubuzima kuko avuga yuko atigeze agira urugendo rwa kure nibura rwambukiranya uturere yakundaga kwibera iwe gusa kugira ngo hatagira abantu benshi bamubona kubera ko yumvaga afite ipfunwe ryo guhura n'abantu kandi foto ye imanitse mu rwibutso yemeza yuko mbere ya jenoside yakoraga umurimo w'umutekano mu kiliziya nyuma yaho yasubiye mu kiliziya nk'ibisanzwe ya mirimo yamenyereye y'umutekano ariko abantu bakajya bajujura cyane bibaza kuri ya foto n'uwo muntu bari kubona ibyo byahise bimuca intege ndetse agira n'ipfunwe ryo kuzasubira mu kiliziya asezera kiliziya uko nguko icyakomeje kwibazwaho n'abantu benshi ni ukuntu iyo foto yabimaze imyaka isaga 20 nyamara nyirayo avuga yuko imuharabika aganira na bamwe mu banyamakuru yavuze yuko atigeze abikurikirana ngo abihe agaciro karenze anemeza yuko atarazi n'uwo yarega ndetse naho yaregera asaba perezida wa repubulika yuko yamurenganura yewe iyo foto igakurwaho niba bishoboka avuga yuko aramutse ahawe n'indishyi y'akababaro bitaba igitangaza kubera ko iyo foto yamurenganyije umuntu yarenganye kurenganurwa n'ibyo byose ari ukuba iriya foto yakurwaho hari n'uburyo bwo kuyikuraho noneho hari n'ibyo yankoreye ntawe n'indishyi y'akababaro ntabwo byaba ari igitangaza ko yararenganyijwe mu kiganiro n'abanyamakuru Faustin Ziryayo perezida w'urukiko rw'ikirenga mu Rwanda aherutse kubwira abanyamakuru yuko bazareba ukuri kw'iyo foto maze akarenganurwa yamaze ngo amakuru ndayazi ndayazi narayabonye nanjye no abanyamakuru cyangwa n'ubundi buryo icyo navuga gusa ahangaha ni uko mu rwego rw'ubucamanza ntabwo ari ikibazo kitureba gutya nk'ubucamanza ariko mu rwego rw'ubutegetsi bwa leta natwe turi urwego rumwe rw'ubutegetsi bwa leta kiratureba nagira ngo rero mbizeze yuko iki kibazo nzakiganiraho na minisitiri w'ubutabera kuko niho hari kijya mu nshingano ze neza iki kibazo nzakiganiraho na minisitiri w'ubutabera nabibonye mu munyamakuru mbibona no ku zindi mbuga ni mu bindi forum nyinshi nagira ngo mbizeye ko nzakiganiraho na minisitiri w'ubutabera kugira ngo ibi tumenye ukuri kwabyo noneho ahasigaye inzego zibishinzwe zifate umwanzuro Alexander Jouy wafotoye iyi foto umunyamakuru wa Jet Images BBC yemeza yuko yaganiriye nawe
maze ababwira yuko atigeze agira ikintu na kimwe yanditse ku ira foto kigaragaza uriya mugabo nkuko yagaragajwe. Yavuze ngo ntabwo nigeze mfotora abantu bica, iyo mbikora nari kubyandika mu magambo asobanura ifoto. Gusa avuga yuko hari ibintu byinshi atibuka kubera yuko hashize imyaka isaga 26. Uyu munsi tuvugana uyu Hitman Apollinaire atuye mu gace k'icyaro mu murenge wa Shogwe mu cyahoze ari Gitarama ya kera. Ubu ni mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga, ni mu murenge wa Shogwe mu kagari ka Ruri, ni mu mudugudu wa Gakombe, ni naho yavukiye. Iby'iki kibazo cy'uyu mugabo nahangaha gihagarikiye kugeza ubu ngubu. Nihagira andi makuru yongera kuri iki kibazo tuzayabagezaho. Mbibutse gukanda subscribe niba mutarayikanda kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi mukurikira ibiganiro byacu tubategurira. Mbashimiye ko twabanye, Imana ibarinde.